rimwe mwese mudukurikira aho muri hirya no hino hagiye hatandukanye tubahaye ikaze cyane ndetse tunabifuriza ibihe byiza. Fally Merci yahishuye uko Arthur Nkusi wamwaguye ibitekerezo byavuyemo zcomedy. Yarango zcomedy rero ni seka rusange muri no misi rwose riri kugenda ryigarurira imitima ya benshi. Ndaruhutse Fally Merci yishimira amahirwe yagize yo kuba hafi ya Arthur Nkusi nk'umuntu umufata ukuboko akamuyobora bigatuma amwigeraho byinshi kugeraho atangiza umushinga wa zcomedyshow, urubuga rumaze imyaka ibiri rufasha abanyarwenya abakiri bato. Uyu munyarwenya watangiye iby'urwenya muri 2017 yatangarije Kiss FM ko kuba yarafashwe ukuboko na Arthur Nkusi byamwaguye mu bitekerezo mu bijyanye n'umwuga ndetse akanyura muri Art Rwanda ubuhanzi nayo yamuhaye amasomo yuko yabyaza umusaruro impano ye. Ati urumva kuba Arthur yaramfashe akaboko ni ibintu byamfashije ku buryo bukomeye cyane, buriyo ufite umuntu w'umuhanga cyane uje ureba ibintu akora ugerageza kugira ngo ugerageze kugira icyo ukoramo ugende wiyubaka noneho na Ati Rwanda ubahanzi yongeraho igenda impuza n'abantu benshi bagiye batandukanye. Umunyarwenya yavuze ko atazibagirwa uburyo yateguye igitaramo ubwo yari akiri mu mashuri yisumbuye agatumira Arthur Nkusi akishyuza abanyeshuri amafaranga 300 ku kigo kitabizi. Aha yagize ati urumva nge naciye kuri buri munyeshuri muca 300 mbabwira ko tura azaza barayishyura koko noneho mpita nkoresha amatiki nifashishije imashini y'ikigo printer ntumira umuyobozi w'umurenge na bagenzi be banca 10,000. Rutura ntabwo yari yaranyishyuje ariko numvaga nta mpamvu yo kumwereka abantu ku buntu nahakuye 300 ibaze ko Arthur nawe yansigiye amafaranga nkuje kunsura atazi ko nishyuje. Ni ikintu gitangaje cyane. Ati kuri ubu Fally Merci aritegura kwizihiza isabukuru y'imyaka 2 amaze atangije igitaramo cy'urwenya cya zcomedyshow biba kabiri mu kwezi. Ni isabukuru biteganyijwe ko azizihiza mu birori bizaba kuwa 21 Werurwe 2024 bizahuriramo abanyarwenya bo mu Rwanda no hanze yarwo. Ubu Fally Merci yatangizaga ibitaramo bya zcomedyshow byaje ari nk'irerero ry'abanyarwenya bakiri bato dore ko abageraga ku rwego rwisumbuye bahitaga berekeza muri Seka Live yabaga buri kwezi itegurwa na Arthur Nkusi. Nyuma y'imyaka 2 amaze atangije ibitaramo, Fally Merci afite inzozi zo kwagura ibi bitaramo bya zcomedy bikajya bigera mu bice byose by'igihugu aho kuba muri Kigali gusa. Uyu munyarwenya navuga ko atabona amagambo asobanuramo uko ibi bitaramo byagutse mu gihe gito bimaze bitangiye. Ati iyo nsubije amaso inyuma ikintu kimbamo kirana kibaho kiratangaje kuko zcomedy ahantu yatangiriye mu rugando ikajyamo muri Mondi Center hakaba hato ubu turi muri Camp Kigali bintera ishema cyane. Ntabwo navuga ko ari imirimo yacu, ndashima cyane abantu badushyigikira, ndashima Imana cyane kuko ibi bintu utasobanura niyo hari umbajije mubwira ko nta bisobanuro bihagije nabibonera. Gusa hari ikintu byanyeretse niba uriho ubyaza umusaruro uwo munsi ufite ubukoremo ibyo ushoboye neza ukomeze ugende. Ntabwo iby'uyu munsi byakunanira ngo uzashobore ibyejo. Ngaye nguko rero ni Fally Merci urumva ko ari ibintu byiza cyane. Agenda avuga ati mu by'ukuri zcomedy iri kugenda igera ku rwego rushimishije cyane.